Tsinda ye ntare iganje Rwanda tsinda ugwize ibigwi ntare ziri cyaje iyi ni insinzi nanone umucyuro asanye uburanga Rwanda nyamamare nyeshi inganzo nyeshejwe inyamibwa ndata nyemera nyegamo y'abato nyegwira inganzo nkurata ubutwari Paul Kagame w'ujurugwiro ntware ziri cyashi Rwanda uwazanye gacaca gacagahigo mu gucoca amacakwiri uwo muco mu bugacika agacimanzi zo zitabera uwunze abanyarwanda amacakwiri akayateza tsindugwije ibigwi ntare iganje utyo cyambara nta makera nka yera cyuguruye amarembo ziri cyanzu kenyeru ihekura byiruri yisoka ziri cyasha Paul Kagame kabukombi uwakubyaye angana ndoro umwe wahanze ingoma karingo umubyeyi abyiruye intwaro umubyeyi yakwiye impenda uri intwari ziri cyaje ndagurata nk'uwakubonye ndakuvuga nk'umutukuzi nindira nze murate ndare nkuraturi ndatwa ndate intwari ziri cyaje naho ye doru buhari byabaye inkuru ishaje iwacu ibondo byatukuraga umusatsi bikabyiwe hamagu byabaye inkuru ishaje sinibagiye ubwo ibyatsi byabaga isaso n'isakaro warabiturinze amataje atera amanwa n'ijoro tsindugwije ibigwi ntare iganje isimbi ryakira abagenzi isaro ryera nk'irirenga ishingiro ry'ubutwari ishamishami kubutitsa ntwari ziri cyaje i Rwanda ijoro rijigije abakabakagubura cyondo rukuta bagapanga purana baraga bigaragura kukirago bugacya bataka umugongo ibyo twabiteye ishoti matera turazitunze tuzindukana umunezi murava n'ingoga kazi tukakazonga ntwari mindura amatwa ari ya Rwizera kubanza tsindugwije ibigwi ntare iganje iyo ngurata ndashishikara iyo nkuvuga nshira mpanga wese imihigo nkagushima ibikorwa byawe bizira ubuganza uri ntwari ziri cyaje uwaduteye kwigira akadutandukanya n'uburetwa umutwara dutwaje n'ugutekereza ejo heza ntwari mindura amatwa ari ya Rwizera kubanza mbanza ku rugamba tsindugwije ibigwi ntare iganje Inariganje ni icyogere mu bikorwa araganje mu bucyarugendo butwinjiza amadovize amashanyarazi n'amazi meza hose byarakwirakwijwe sakwe sakwe uyu waduhaye amata tugatana nta bwaki nta kugwingira nta gutukura umusatsi agahura igihango cyo kugabirana izidacurucaca iyo nigira inka mu Nyarwanda ibitaramo by'amahigi bisimburwa n'amahamba dutunze zidateka tsindugwije ibigwi nyakugira Imana utyo uziyo turyamye turaryama tugasinzira dufite umutekano kuko ingabo ziraturinze byose byakozwe nawe tukuri inyuma haki ya Mungu ibaza uru Rwanda iyo rutabona umuyobozi uhamye nta kizere cyo kuba ahuguru barwarazimiye ariko dufite Kagame yiza great president in Africa tsindugwize ibigunya kugira impano reka ngusenge simusagwira ubwo butwari ntawe mubunganyira ubukombe mu rwa Gasabo ni wowe utsindiye inganzo nari ganje Rwanda umugabo uhamye uharanira inyungu z'abaturage ntaho twari guhera tutagutoye burya twaraye turote igipfunze tsindugwize ibigwi ntare iganje naho ye nyakubahura afande uzimpamvu se igihe ibisahira ndabiyagara mu mpinga imi n'umuhoro ku muhigo bihiga buru Rwanda amarere yarenze amarembo Kagame Paul nako afande wa Afurika niyahwemye yabangutse bwangu ati nkote ndukotane cyane turukure mu yarubamba no batikaramera udasumbwa abangukana ingabo n'ingoga amaho abira amababi imvura y'ubura nibayumva hadiba mucapare u Rwanda rusubirana isura kuvuga twatembera ugari rutajorwa none ubu ni ibisubizo gusa tsindugwize ibigwi ntare iganje reka nshaka bugi nk'umurashireka ngo turi kuri kuyerekana ngure mvuge nti kurata si ubugwari ababyiruka turabishimangira ibisubizo gushaka ubuhaki wawe shema ryacu no kukugira uri intwari ziri cyaje naho ye iyo ndebye ukuntu ukunda abanyarwanda ngiye bintera ishema ryo kwitwa umwana w'umunyarwanda ukuntu dushakira mu bihugu ubanye n'amahanga kuba mu gihugu cyiza bisobanura umuyobozi mwiza nk'ubu tugukesha byinshi byiza nk'ibikorwa remezo imihanda ifasha mu rujya n'uruza amavuriro atanga serivisi z'ubuzima amashuri nayo niho twese turahura ubuhanga burya nyakubahwa Paul Kagame iyo utaza natwe Rufiyaz Education for All nta ruvugiro mba mfite n'impamo bityo naraye ndota igipfunsi haki ya Mungu tsindugwize ibigwi ntare iganje FPR wowe tubiziranyeho uri umuryango w'abanyarwanda wakora yakorera wowe warahira yarahirana nawe iri zina ryawe imahanga bararishaka ariko umuvuno w'inkotanyi wose ubu byarabacanze gusa bicare bige nta minerivare Paul Kagame wakuvuga bwakwira bugacya akagusubira izuba rikarenga kikurata reka nsubikira ahangaha nge nihitiraga nibwiraga abanjye b'u Rwanda rw'ejo nimwageze neza guhitamo intore zirusha intambwe akaba intare iryana kuba hano u Rwanda akaba umujyanama kuba rukunda uyu warukuye ahaga mpaka kugasongera from zero to hero from nowhere to everywhere yari umusizi usiga udasiga n'umutungo umusore usutinga isuti usa neza usobanutse usongosora agasatsi udasanganira amasaha umusore udasagwa n'umusinda aho gusasana Yesu amasaha buri munsi akaba urubyiruko umurezi mubarerwa Samuel Kwizera umusaba Imana umwanya wo kuvuga ibiguwa bimuhaye ariwe great president in Africa Paul Kagame dukunda tsindugwize ibigwi ntare iganje.